message. Ok, gari à Ngapi. Gari à Tatou. Ah, Monisco Ngapi, c'est mes coups, Fabro. 4 Monisco. La population de Ngapi, mes coups. 5. N'avez pas Melumia. Melumia, ni 4, va vous amopita. N'avez pas Nalunguza Gari Ngapi. Nalunguza Gari Tatou. Vraiment, combien de population à Kanyarujin, Aisha, Siri, Gazana, et Pendu Blag. Vraiment, pas les Nissao. Gatatu tariki umunani z'ukwezi kwa kabiri umwaka 2022 tukaba twinjiye muri studio za radio umwe turi kumwe na Bwana Jack Bara mwaba mwo twumva ngo musuhuze abakunze ba radio umwe musuhuze abanyarwanda ndetse n'abavuga bakumva ururimi rw'ikinyarwanda mu burasirazuba bwa Congo tutirengagije n'abarundi n'ahandi hose ku isi kuko tuzi ko abanyarwanda cyangwa abarundi cyangwa abakongomani bavuga ikinyarwanda memu n'abagande bavuga ikinyarwanda ku isi yose batwumva. Murakoze Bwana François, kandi nongere mbashimire nanone kuba muduhaye uyu mwanya wo kugira ngo tuganire ku bibazo biri kubera hariya muri karere k'ibiyaga bigari byo muri Afurika. Nkuko ubizi situation itandu ntabwo ibintu bimeze neza muri karere rero nongere mbashimira nanone yuko mwadutumiye uyu munsi muri kiganiro kuri radio yanyu ubumwe. Murakoze Bwana François. Murakoze cyane Bwana Jack Baraka. Tudatinze ingingo ni ya yindi nkuko tumaze amezi agera ku 9 dukurikirana ibyiriya ntambara irimo kubera mu burasirazuba bwa Congo. Twatangiye turi mu bantu batangiye twibwira rubanda ko ino ntambara ari ntambara ya Kagame na RDF bigize mu 2023 bagatera igihugu cya Congo amezi akaba yahiritse ari 9-10. Ibintu bikaba bikomeje kugenda bimera nabi cyane cyane ko byataho byatangiriye hafi y'umupaka bikagera za Kibumba bikagera za Rumangabo bikagera za Bunagana bikagera za Rucuro bikagera Kiwanjaho bikatotera Masisi none tukaba turimo tuyumva hafi nko twumvije ko bireba rwanira mu Ozaranturu ya Sake. Imirwano yari ikomeye cyane rwose uyu munsi nubwo twumvije ko basubijweyo hafi muri village igira kurenye akaba ari intambara dukomeje gukurikirana ariko none ikomeje kugenda ihindura isura aho kuno mugoroba abaturage bari mu nkambi ya Kanyarucinya ni inkambi iraho iherereye mbere yo kugera Igoma ikaba ari inkambi irimo impunzi zavuye muri bya bice byafashwe mu 2023 ubwo turavuga za Rucuro tukavuga muri lokalite ya Nyirogongo ni inkambi nini cyane ubwo bari bategaga imodoka za Monisco bakekaga ko zishobora kuba zifite ibyo zipakiye kubera ko atari ubwa mbere bakeka ko
bamwe mu basirikare ba Monisco baba ari abafatanyabikorwa na bariya bantu ba M23 ariko mu by'ukuri ya RDF turabizi ubwo bazitegaga kugira ngo bazicekinge barebe birimo abantu muri Monisco bakaba bahise barasa amasasu nyayo mu batura mu bari mu muhanda bababwira bati izi modoka zanyu ntabwo tuzishyira amakenga tugomba kuzicekinga tukareba birimo bakaba barahise bicamo babiri abaturage nabo bakavuga bati mutwiciye abantu ntabwo bigomba aka gasuzuguro kagomba guhagarara ubwo abaturage nabo bakirwana bakoresheje amabuye niyo ntwaro zonyine bafite intambara itangira gutyo amakuru dufite akaba yavugaga ko Bira yari hafi aba Monisco bagera kuri bane baguye aho ngaho n'abasivile barenga batanu imodoka za Monisco makamyo agera kuri atanu yose akaba yatwitse kubera abaturage bari barakajwe n'uko Monisco itinyutse kurasa amasasu nyayo mu baturage batari bafite intwaro ahubwo bababwiraga bati mureke turebe ibyo mufitemo nuko twabonye abaturage twabonye ko mwizo modoka bafatiyemo imbunda zihambuye za mashini gani zihambuye ziri mu ma PS memu na bimwe mu tubombe cyangwa za stream ibyo bita stream n'ubwoko bw'ama grenade arashishwa n'imbunda babyerekanaga bati ibingibi birasa n'ibyo M23 cyangwa RDF bakoresha ku rugamba bigaragara ko abaturage inquietude bafite impamvu kuko bigaragara ko mu by'ukuri harimo akagambane ushobora no kwibaza uti M23 ishobora kuba imaze gufata zone zigera kuri ebyiri hari ingabo 2020 za Monisco zimaze imyaka 20 ingahe hariya ubona ko mu by'ukuri ahubwo bo benyegeza umuriro kugira ngo ibintu bitarangira none bwana Jack Barack nagira ngo kino situation ziko nabo bikurikira twaraye twivuzeho mu kiganiro ejo aho twavuga tuti aho bigeze abaturage ikigaragara cyo bagiye kwifatira ibintu mu ntoki niba FIDC cyangwa guverinoma ya Faci ikomeje gutinda mu bintu bya diplomasi none ntabwo turi abapfumu ibyo aribyo byose ariko nimugore ngo nabwiraga nti ibyo nimo kuvuga ntabwo biri kure y'ukuri ntabwo ari ejo cyangwa ejo bundi muzayibona none reba mu by'ukuri uko situation imeze nuko biraye mu gitondo ntabwo nkiga kwira myigagamye iri buze kuba yoroshye kuri base ya Monisco niki mwabitubwira ko ibi bintu bigaragara ko birimo bifata indi ntera kandi twavuze tuti abaturage niba byifatira mu ntoki intambara izahindura isura murakoze bwana François ni ibintu iyo ubirebye birababaje cyane kuba iyi myaka yose tumaze dusobanura ikibazo cyo muri kara karere ukabona ko hari n'abantu badashaka kumva ibyo tubabwira Bwana François nta kintu gishobora guhagarika la volonté d'un peuple nta kintu na kimwe urebye no muri histoire ukavuga ati ukareba muri révolution française hari la Bastille ukareba histoire ya Yorios iyo umuturage yarakaye biba bimeze nayo kandi umuturage ntabwo arakara ngo akarakazwa n'ubusa mwana François bari abantu bamaze imyaka hafi 30 ubuzima babamo atari ubundi ari ubw'amasasu bwo kwicirwa guhora bapfisha kandi nta responsabilité n'imwe cyangwa se implication n'imwe muri za conflit bafite donc population imaze kurambirwa population iri kubona injustice iri kuba ntabwo iri gushobora nanone gutena bwana François uri kumvaza audio zimwe na zimwe zitugeraho za yaba ari muringala mu kinyarwanda cyangwa se mu giswahili bakakubwira ati ngo no Monisco imaze
imyaka 20 iraho ngaho nta munsi numwe wigeze wumva bati ngo Monisco karbira yashize mu modoka nka karbira ntawe bafite byose baba bifite nta kintu babuze bafite moto blende bafite tout le moyen de transport bafite ibikoresho bya gisirikare bihagije ariko ukibaza impamvu iyo myaka yose zira confusion muri karakarere sitarangira ukibaza icyo bamaze ese bari hariya pour faire quoi uko magingo aya ko turi kuganira mu hari hatangiye kuba crise alimentaire yaba ari Goma et dans les environs de Goma liye à quoi yuko les routes za provisiona ibiryo ni Goma ntabwo zikiri praticable kubera zira za rebellion ziri muri karakarere n'ubwicanyi bwiyongeye kuva ira sinzi nimba nayita detachement ya IAC para abasirikare bose kuva bahagera ahubwo la situation est passée du mal en pis or byagombaga kuba l'inverse leur présence yagombaga gutuma situation tension na les attaques za M23 zigabanyuka or depuis que bahari les attaques zari yongeye la situation est plus catastrophique qu'avant donc ni kibazo ariko umuturage uyu munsi ushobora kumufata ko ari kigoryi n'ejo bundi ariko tu ne peux pas le faire à tout moment et tout le temps donc bigezaho abaturage bo muri karakarere bavuga bati ngo enough is enough assez ntabwo bashaka nanone gusupporta une telle souffrance kandi bazi yuko iyo souffrance ifite origine yayo kandi ko bashobora kwiradika iyo souffrance rero nkuko le patriarche Tshisekedi wa Mulumba yavuze que nous devons nous prendre en charge niyo situation rero urukona ubu ngubu hari igoma est-ce que c'était nécessaire vraiment yuko abantu bifata en charge muri buriya buryo pour que les gens en arrivent là kugira ngo abantu bumve ko ibibazo bikomeye kandi ko abaturage bamaze kurambirwa niyo mpamvu twese turi kwibaza ese Paul Kagame arabyumva yumva ko ibintu bitagomba gukomeza kuri yumva ko hari nta bundi buryo abantu bashobora kuresolva ibibazo ariko bwana François cyo nakubwira nuko degré y'uburakare bw'abaturage bwo muri est spécialement muri Kivu degré y'uburakare bwabo ubu ngubu ingana na température ya magma donc nkuko tubizi iriya zone volcanique umuriro usohoka muri za volcan ubu ngubu ugiye gutangira gusohoka muri population iri hariya muri karakarere
ibintu bimeze nabi pe abakeka yuko kurwana na Kongo bari kurwana na Felix Tshisekedi bwana François nongeye kubisubiramo ko bye nawe ubwe ntabwo ashobora kuzonyana none kumetriza cyangwa se gushaka kuviringa abaturage bo muri karakarere Président Félix Tshisekedi est conscient de ce problème. Quand je suis sûr et certain que Arigu Koro Kwashowe Kudirango Umutekano ou Garuke Murikara Karere, Arigu Kongo, il fit un voisin pour des intérêts X, Y, pour des raisons, il y a un pacte, il y a Giranye. N'abandi bantu bari gutuma akomeza gukora biriya bintu ntabwo ari gushaka guhagarika mbabajwe n'abaturage bari gupfa bakagwa mu bintu batazi kandi batumva or le chef d'état bagombye kuba ari bari guproteja abaturage bagaproteja na interes zabo Uruko turi kubibona u Rwanda sans foot complètement. Kagame nta kintu bimubwiye hapfa abantu barenga miliyoni hapfa abantu bangahe we nta kintu bimubwiye. Kugeza naho bamusohoye ka karirimbo ko muringana bamubwira ukuntu adafite ubuntu. Adafite ubuntu. Ariko bwana Balake ukira aho hantu bitangiye kuntera kwibaza cyatangiye tubireba kumpaka kibumba rumangabo rumangabo vunagana rucuro kibanja now Masisi now intambara turimo turazumva hafi ya Sake birimo birantera kwibaza igihe nka Kongo ingufu gifite ingufu iyo tuvuze no mu buryo bw'amafaranga uko intambara bivuga amafaranga kuba umujyi nk'uru urimo miliyoni hafi eshatu z'abaturage washyirwa wabanserikire cyangwa ugakupirwa ubuzima kuko iyo ukubye iriya rute iva Rucuro cyangwa iva Masisi wari kare abanyego mu bubishe uri nka guverinoma uri igihugu ufite igisirikare bishatse kuvuga iki cyane cyane ko bahagije kwidentifia umwanzi ubatera ava hehe kumvishe mu yavuga ngo impamvu dufite ikibazo ngo nuko ngo M23 ngo yibona ngo rafite amafasiroma ariko ibyo ntabwo bita ko bazaho ikibazo kiri kubera iki bagomba gutegereza kugira ngo goma izabanze ibe etufe donc izabanze ishiremo umwuka bazatabaruka abaturage barangije kuba twinjirwamo n'intambara zira ni miliyoni zinge z'abaturage turimo kuvuga kugihugu nka Kongo tuzi ko kitabuze ubushobozi kitabuze n'abasore bo kuvuga batari ko enough is enough bwana François nkuko bavuga mu cyongereza that is good question I wish I could give you the right answer, but reka bi expliquer de cette façon. Ingabo za Congo zifitemo ibibazo. Kandi kwarma abaturage kubaha intwaro ngo barwane atari abasirikare bishobora gutera ibindi bibazo kon control pa ariko ngo ntabwo turaza kumvikana Zelensky muri Ukraine iyo adahereza abaturage ngo ahereze urubyiruko memo no kugeza ku bana ba 13 ngo barwanire gakondo yabo Urusiya bwe bugiye gufata Ukraine mu minsi 3-5 ako resistance abaturage nibo bagize resistance kusha memo n'abasirikare aho hantu nagira ngo numve ikintu havugaho kuko kuvuga ngo
dufite abaturage bamaze imyaka 25 bicwa muri ziriya ntambara z'abantu bamwe bahoraho. Kamemu nkeka ko amazi yarenze inkombe kandi ni uburenganzira muri chat ya UN bivuga ko igihe igihugu gitewe gisumbirijwe gifite uburenganzira bwo gukoresha bene igihugu kugira ngo badefende badefende santimetero cyangwa buri metero kare y'igihugu itafatwa n'ikindi gihugu. Bwana François byuvuze nibyo kwitanze urugero rwa Ukraine. Umuntu uzakubwira ati ngo abayikrenye nibo bonyine bari kurwana hariya azaba kubeshya. Hari abasirikare n'abandi b'abasirikare baturutse mu bihugu bitandukanye kandi nubwo batabivuga nubwo badashaka kubivuga uko ibintu bimeze. Ukraine ifite abandi basirikare batari bayikrenye bonyine bari kurwana hariya. Anyway, me kubyerekeye hariya muri Congo bizafinira yuko bari abantu bazaba army. Ubyanze bikunze niko bizagenda. It's a matter of time. Kandi u Rwanda Kongo yaruhaye igihe gihagije cyo kugira ngo ibyumve. Bwana François, igihe twavugaga uburakare bushobora kuba igoma abantu ntabwo babyumvaga. Niba ngibi turi kubibabwira guverinoma y'u Rwanda turi kubibwira ko nidahindura attitude dushobora kugira indi situation iruta iyo muri 1994 kandi incontrolable. Donc ubu igisigaye gusa aba politisiye bavuga ati ngo ibi bintu biratunaniye twagiye muri za negotiation dore ko bimeze ibintu biratunaniye nta kundi kuntu twabigenda tujye kurwana. Bwana François, ibintu bizahinduka kandi ndakubwira ko u Rwanda ntabwo ntabwo ruzaba rufite ubwo bushobozi bwo guhagarika iyo ntambara. Ubu ngubu u Rwanda impamvu uri kuvuga kuriya ni uko bari kuvuga ati ngo abakongomani bari kugira ubwoba bwo kudutera, bari kugira ubwoba bwo kwinjira mu Rwanda. Ariko ibintu ntibikomeza kuriya. C'est ce qui risque d'être arrivé. C'est que le Congo évite aujourd'hui, iri gukora effort yose yo kugira ngo yevite. Ça risque d'être inévitable kandi créé par le Rwanda lui-même. Donc niyo mpamvu muri situation nk'izi ngizi il faut vraiment vraiment surtout ifite responsabilité yo kuba très prudent par rapport il y a les conséquences, il y a les actes qui peuvent être posés. Ariko iki ni kibazo gikomeye ubona ko Kigali kirimo gukora ni ukwishyira inzara ziriya miliyoni z'abaturage muri Goma. L'objectif ya ziriya ntambara z'imasisi za Rucuro nta kindi ni ukubicisha inzara kugira ngo abaturage bazivane mu mujyi bazawufate nta kibazo. Erega Bwana François, iriya ni communauté iyo twita communauté internationale iri kubikora. Muri Afghanistan ntabwo abaturage bategereje ko community international ivuga birwanya ho bagira resistance kandi bageze ku ntsinzi. Croyez-moi, abaturage bo muri Congo aho bageze bazirwanaho kandi ils sont prêts yo kwirwanaho kubera ko hari injustice iri gukorwa hariya hantu. Bwana François, none ntongere mbi expliquer la nature, les politiques, la population yo muri est yahaye le temps et l'opportunité au Rwanda pour que il puisse se
resezi kandi bafate le mesures zatuma umutekano ugaruka muri Karakarere. Niba tabikora Saba Bardi. Bwana François turi gutangira tubivuga. Ariko reka mu kibazo kimwe ukiraho ngaho. Reba abantu bamaze gupfa muri Kongo miliyoni zingahe zose 6.8. Nta numwe uvuga. Ejo bundi kishishe bishe abantu 300 ingahe. Isi ibyo bihugu bisa n'ibivuzeho gakeya gusa ariko ntabwo turimo kubona ibindi. Ariko Burundi Kagame yagiye kubabeshyira ngo genocide irimo iraba bahita bafatirwa ibihano. Ibi bintu ntabwo ubona ko harimo complicité ya communauté internationale cyangwa cy'abana bakongomani batangiye kwamagana mu nzira igomba kugenda bafite impamvu zigaragara. Nkubwiye ko l'Occident est contre nous. L'Occident est contre nous. Iyo itaba ari contre nous, ntabwo ibyo Kagame akora muri Karakarere aba abikora. Iyo itaba ari contre nous ira efforts zose président Félix Tshisekedi ari gukora ntabwo zari kuba ari ngombwa. Iyo hazamo effort ya diplomasi muri Ukraine ntabwo biriya biba biri kuba hariya muri Ukraine. Bwana François intambara ziri kuba muri Ukraine intambara iri kuba muri Ukraine nayo nta sura ifite iriya ntambara. Kandi mu minsi iri kuza nayo izaba yabaye nanone intensifi. Donc turi mu kiganiro nagiranye ejo na Serge ndumva rukirimo turi muri periode hari ikintu kimwe kiri gupfa ikindi kizuka. Peu importe l'effort RDF M23 izashira muri ya ntambara ngo bafashe sake bafashe ibiki byose ntabwo bazashobora kudirija Karakarere cyangwa se kira gihugu. C'est-à-dire ce ya tolérance yararenze. C'est une question de temps yuko le peuple congolais se libère. Mais je comprends nos démarches à président Félix Tshisekedi pour éviter qu'abantu bapfa kandi surtout les innocents. Ariko ibyo ntabwo ndaza kubyumva neza kubera ko kuri kote ya Congo abaturage barimo barapfa. Eka tumaze umwaka mu ntambara abadeplase barimo baricwa n'izo ndwara mirire mibi n'ibiki n'amasasu memu turazi abantu bemo kuri irengero ahantu village zose mu 23 RDF bafashe babanza gufatamo abagabo bose bakajya kubica abantu bamo barapfa turabizi. Ibyo nibyo biri kunyereka yuko ce qui va suivre n'est pas bon. Ni ibyo ngibyo biri kunyereka ce qui va uribuka Bwana François mwe mwari mu Rwanda murabizi ko intambara yatangiye muri no. Sibyo? Yatangiye muri no haba impunzi nyinshi cyane. Izo mpunzi zaza i Kigali zikajya muri Sud bakabibatunga murabona ibintu byatubayeho. Dore ukuntu ibintu bimeze, dore ukuntu bari kutwica, dore ukuntu bimeze. Nta muntu wabumvaga. Ariko abakoraga ibyo ngibyo ntago bari bazi ce qui se tente de créer muri abo bantu. Donc igihe barasa indege ibyo bintu byose by'imyaka ine byabaye accumulé biza guturitsa igihugu. Donc pourquoi je dis ça? Nuko tout ce que aujourd'hui le M23 est en train de faire ariam muri Kivu hari ikintu kizaza kikaluma et puis hakaba catastrophe itigeze ibaho muri Karakarere.
erega abantu bibagirwa vuba insafpa ntagumva ibyo human behavior ukuntu umuntu ariagisa les emotions des gens souffrances z'abantu souffrance y'umuntu imuhindira ça change la manière de penser des gens. Quand tu souffres trop, ou tu souffres tiane, bijoua sur ta manière de penser. Même ne mouri processus y a prise de décision Yahweh bira hindu. Ni m'a voulu couper un hongo, il y a population. Vraiment, il y a un hongo. Avant ça, il n'y en avait pas. Il y a 2-3 ans, on n'avait pas ça. On couvrait qui Mali, par Kujira Kuria, avant de dire, n'est pas bien. C'est une question de temps. Si ce sont les mêmes causes, ça va reproduire les mêmes effets. Ça va reproduire les mêmes effets. Donc, il y a une Waburi Kagame, Waburi Inde, Waburi qui que ce soit. Habu ushobora kubyeshapa ninguko uyu munsi abantu bibaza se mu Burusi ko bukomeye kurusha Ukraine ukwe cy'ubitari gutsinda Uburusi bukoresheje ingufu zifite ntabwo Ukraine ya kuba iri gihugu nanone nta muntu atura muri icyo gihugu niyo mpamvu bafashe inzira yo kurwana muri buri buryo bari kurwana kandi tukaba tuzi neza yuko muri Ukraine ntago araba Ukraine gusa bari kurwana harimo abantu benshi nubwo batari kubivuga harimo bihugu byinshi n'abasirikare babo bari hariya ariko batari kuvuga muri Congo c'est la même chose twe turi kubona M23 muri M23 harimo ingabo dont beaucoup de gens batazi aho baturuka. Donc, je suis confiant, yuko, nta kintu nka kiriya gishobora gukomeza kuriya ngo abaturage bakireke, ariko ndakubwira ko n'abaturage sinzi nimba warumvise video imwe yahise uvuga ko abaturage n'abasirikare bagomba gushyira hamwe. Bwana François icyo gihe kirebuze ko nikihagera bakavuga ati ngo nungu mwirwaneho. Reka turebe basirikare bavuga buri saki ngo winjiye igoma. C'est là où tu vas voir ibyo ndi kukubwira. Buriya bari gushaka ngo bacishe babicishe inzara, mais ils vont s'adapter. Ils vont s'adapter. Ils vont chercher d'autres moyens yo kuviva. Kandi umenye yuko économie ya Rubavu nkuko twavuze ubushize le Nord Kivu il parmi les nous a soutenu non seulement l'économie Rubavu ni Rwanda. Donc nkuko embargo zimwe zabaye kwa Putin zikagira conséquences mu bihugu byo muri Occident nire ya conflit na embargo iri kubera hariya y'ibiryo nayo izagira impact ikomeye muri ekonomi y'u Rwanda. Kandi ndikubwira yuko abaturage bo mu Rwanda hariye tugize kubidiskitaho cyangwa se tubiganiraho ukuntu abakongore bariyajisa n'ukuntu abanyarwanda bariyajisa c'est pas la même chose. Mais ariko le jour où n'abaturage b'abanyarwanda bavuze bati ngo yanama imagine toi ce qui va suivre. Donc, il y a un confiant. Yuko, ubu turi muri conflit. Kandi ntabwo dushobora gukomeza muri conflit. Donc, ikizakurikiraho ni ntuza kwa. Ni amahoro. Ni umutekano. Ariko kugira ngo tugeraho ngaho, ndumva abantu bagomba kubirwanira. Nuko nasubiza ikibazo cya Bwana François. Murakoze cyane. Ntabwo byoroshye cyane. Bibona ko aho twatangiriye tugenda twerekana uburyo ino ntambara izazamuka uburyo izagenda ihindura isura nta kintu ubona ko twibeshyemo basubiye mu biganiro byo mu kwa kabiri mu kwa gatatu mu kwa kane mu kwa gatatu mu kwa karindwi
ubona ko uko twapanze intambara muri makeya niko irimo kugenda uko ugenda yurura niko bimeze turangira ngo tugaruke rero ku kibazo nyuma aho bavuye i Bujumbura Felix twabonye ko yakoze urugendo kwa Lorenzo no kwa Sasungeso tout d'abord muri Congo Brazzaville akava agira escale stopover hariya i Rwanda kureba Lorenzo nabo bakareba ku kibazo cy'umutekano bakamanuka ubu ngubu akaba ari South Africa aho naho yongeye kwerekana ko rwose u Rwanda aricyo kibazo dusanga tunazi ko South Africa nayo ifitanye ikibazo n'u Rwanda ko tubizi ko Kagame n'agatsiko bakoze ibintu by'iterabwoba ubwo igikombe cy'isi cyarimo kibera muri South Africa murabyibuka ko aribwo bagiye kurasa ba Kayumba Nyamwasa izo ni kiyesi nazo zitari zarangira kubera ko Kagame yimanye abakoze ibyo byaha byantera kwibaza byanze bikunze Monisco bagiye kuyamagana izi ngabo zavuye muri Eastern Africa nazo abaturage sinzi niba zazorohera niba zitagiye ku rugamba kandi ko ibyo bavuga nibyo baje icyo kibazanye niba badashobora baratinye cyangwa bari complice wa mugani bagende kubera ko hega ntabwo umunyagihugu nta munyakenya uzapfira Kongo kurusha abakongomani nta mu Uganda uzapfira Kongo kurusha abakongomani nta murundi uzapfira Kongo kurusha abakongomani nta mu Sudan uzapfira Kongo kurusha abakongomani nta mu Tanzania uzapfira kurusha abakongomani niba bagomba kurwanira igihugu cyabo tout d'abord ajyo tugize kubona umudepite umwe mu nteko Tanzania avuga ati abakongomani birwa bacuranga hano babyina rwose batitira n'ibituza n'iki ati niba wagira ngo tubafashe tudabora babanze bagende izo ngufu bafite izo zahabu birwa babiba babanze bazirinde aribo ziteza imbere okay wenda yabivuze mu buryo butakiriwe neza ariko mu by'ukuri bitera kwibaza kubona wa mugani igihugu gifite population ya miliyoni ijana gifite imari ihagije yo kokipa no guhemba neza abasirikare kikabazamura morale bakarwanira igihugu mu buryo bakazamura patriotisme mu basirikare mu bana b'igihugu noneho tukabona ko rwose ubona ko Faci arimo gukora cyane ntaryama anasinzira yakubya byose rwenda twizere ko ibyo arimo gukora bizagira umusaruro nkeka ko ari turi kuri finali game ikarangira cyangwa kubaza ingendo za Felix mu karere n'izi nama zihoraho urabibona ute urevugaho iki ntabwo twarimo twegereza finali nk'uko tubibona nyine wa mugani bwa bukwe bwari bwiteguwe bugataha murakoze bwana François perezida Felix ari gukora uko ashoboye kugira ngo agire tous les moyens possibles yaba diplomatique militaire cyangwa se politique yo kugira ngo gahurure mahoro muri kara karere démarche zose ari gukora c'est dans ce sens là niki nanone nuko ari focaliser kuri intérêt ya igihugu kugira ngo arebe ukuntu ekonomi igihugu cye ishobora kongera ikazamuka niyo mpamvu uri kubona ari kugenda muri zira za voyage zose kandi buri voyage ikaba ifite objectif yayo toujours muri izo mission zo kugira ngo ekonomi igaruke izamuke n'umutekano ugaruke mu gihugu cye donc nabwo muri zo za démarches zose ari gukora afite quand même des difficultés liées n'abari kumwe nabo liées avec l'Occident uko irushaka ko ibintu bikorwa muri karakarere liées na déjà les besoins au niveau régional ariko ukabona yuko ari gukora le tout possible kugira ngo habe au moins un semblant ya retour ya paix muri Congo
Bwana François, urabona muri Ukraine urabona difficulté Zelensky nawe ari kugira avec ses ministres en matière ya corruption. Kuko nye nkora toujours parallélisme entre l'Ukraine et le Congo. Ibibazo Zelensky afite bishobora kuba bijye kumera n'ibyo Félix Tshisekedi nawe afite. Donc déjà au sein même il y a gouvernement l'exécutif donc hari ibintu bigomba gukorwa kugira ngo corruption ibanze ivemo totalement cyangwa se igabanuke kugira ngo a prétendre kuvuga ko les actions qui va mener surtout yo kwinvestisa cyangwa se yo kugura ibikoresho by'abasirikare bibageraho kandi bakadefenda igihugu d'une manière adéquate. Donc, on va président Tshisekedi ari sur plusieurs fonds. Ari sur plusieurs fonds, kandi nizo zimufragilise. Ari ko malgré tout ça, ari kugerageza kugira ngo abigereho. Et la chance qu'il a, nuko le peuple aujourd'hui yashoboye kumwumva kandi ikamenya umwanzi uwari we. Donc, des marches zose, président Félix Tshisekedi ari gukora, voyage zose ari gukora, ubungu, ni lié na le résultat ashaka kugeraho par rapport ya ekonomi y'igihugu n'umutekano w'igihugu. Akaba uyu munsi ari muri South Africa, yanyuze muri Angola, ni Brazzaville. Urabona inama y'u Burundi ukuntu yagenze, nta kintu cyavuyemo kizima. Undi yihagarariye kuri position ye me Félix Tshisekedi ashaka yuko ibiri mu gihugu cye biserva abaturage ariko undi we afite aba client agomba guserva a tout prix nimpamvu uri kubona irantambara rero iri hariya muri karakare nuko nasubiza ikibazo cya Bwana François. Murakoze cyane. Ibyo muri Kongo nk'uko turimo kwibona rwose ni ikibazo gikomeje kuba cyagoranamo kandi tuzagumya gukurikirana umunsi ku munsi. Babonye ko uyu munsi guverinoma ya Kongo yahagaritse chene cyangwa umurongo utangaza we wanyuguzwagaho amashene yose yo mu Rwanda kubera nika kwa za propaganda zo mu Rwanda zigumya guhu gutera ubwoba abakongomane bakaba bahagaritse ikitwa shene z'inyarwanda zose muri Kongo mu gihe cy'amezi atatu. Ibi bintu byaba bishatse kuvuga ko abakongomane nabo nkuko twabivuga ejo barangije kubona ko n'ibi bintu byose habamo n'ibintu by'ibihuha bidemoraliza rubanda bidemoraliza memo n'abasirikare ka ibyo bintu FPR bishoboye cyane twabibonye kubwa Habyarimana kuva kera ku buryo abantu batanu ashobora kuzaba karasa hamwe kugira ngo ni abantu miliyoni kubera ibihuha biba byaragiye mu mitima ya rubanda abantu bakaba barahamutse abantu ijana bakaza bakica abantu biriya byakishije kugira ngo abantu bahamuke bagende. Ubu buryo bwo uyu mwanzuro wa Kongo kuba wahagaritse shene zose za televiziyo na radiyo zo mu Rwanda mu gihe cy'amezi atatu bishatse kuvuga iki ngira ngo yisubize bitufata n'umwanya wo gusoza kubera ko mbona ko umwanya twihaye udushiranye ugira n'ijambo ribuze gusigira abanyarwanda nabo bose batwumva Bwana Jacques Baraka. Murakoze Bwana François. Yewe icyo na saba population zo muri Kivu n'abanyarwanda bose bo mu Rwanda n'abari mu mahanga nuko bagira ubuntu kandi bakiyangaje kugira ngo bafashe abategetsi bacu kugira ngo bashobore gufata de bonnes décisions zatuma umutekano na development igaruka muri karakarere.
Bwana François, hariya tout le monde peut vivre, tout le monde a sa place. Mais ariko ibintu bashaka kutwimpoza uburyo dushaka kubaho ubwo ko bashaka kutubaho kuno bashaka kutwexploita ibyo bari kudukoresha zira za guerre ethnique intambara z'ubwoko ntabwo ari byo bizubaka kare karere abantu bagomba kwicara bakabana bagatekereza ukuntu bashobora kudevelopa region yabo kandi bakamenya umwanzi uwariwe. Il ne faut pas accepter n'importe quoi. Abantu baraza bakababwira ibintu bakabifata ukomeza. L'exploitation papa yarabivuze. Muvane ha maboko kuri Congo. Bwana François nta value en tant que être humain tribué dufite par rapport à l'Occident. Nta yo. Ibyo abantu barimo karakare bagomba kubyumva kugira ngo baba respecte tugomba kwitwara neza kandi tukereka amahanga yuko abantu bashobora kubana kandi bakifokaliza kuri development. Ariko Bwana François tumaze amezi n'imyaka tubivuga ushaka gukomeza muri buri buryo azabyibonera kandi azahura na colère du peuple azahura n'uburakari bw'abaturage kandi c'est le pire qui peut arriver à un chef d'état c'est quand il y a un soulèvement populaire kandi iyo soulèvement populaire irahari iri kwitegurwa kandi niba izaba pour une libération jusque kugeza gihe umuturage yilibera ariko ntago bizakomeza kuriya ça je peux te le garantir yuko ntago bizakomeza kuri abaturage bari pre yo kugira ngo nabo bifate en charge murakoze bwana François kandi no nyemba shimira ko tukabanye na muri ikiganiro uyu munsi murakoze murakoze cyane bwana Jack Barack nange rwose nasoza nongera kubwira bari abantu mu gatsiko mbabwira ngo izi ntambara bagiye kwinjizamo akarere ni ikibazo gikomeye cyane kandi tubona ko kizagira ingaruka ku karere ku banyarwanda ku bantu bose cyane cyane ko tubizi ko bari abantu muri Congo bamaze iyi myaka myinshi cyane barimo kugirirwa nabi aho tuvuga ko uko bizagenda kose byanze bikunze hazabaho ubutabera kubera ku myaka 25 y'intambara mu karere biceka ko bihagije ntacyo batungumane batihanganiye memu n'abanyarwanda tubivuga ariko ukabona ko noneho isi yateye umugongo akarere ariko igishobora kuzavamo kishobora kuzaba kibi naho tuvuga ngo banyarwanda banyarwandakazi iki ni igihe cyo kwitandukanya n'agatsiko kagiye kubashyira mu ntambara intambara kandi zasiga yangije byinshi cyane banyarwanda rero abwirwa benshi akumva beneyo wumva rumva kandi ngo nyiramatwi niyumve iki ni igihe cyo kwitandukanya n'ikindi kuko nyuma y'ibi byose nyuma y'izi ntambara turabizi ko hazabutabera kandi abakoze ibyo byose bazagezwa imbere y'ubutabera bazabibazwa kandi tuzabizi ko amaherezo y'inzu yari mu nzu nk'uko njya mbabwira ni nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza ibyo byo ni ntakuka nabo ubwabo barabizi murakoze cyane na Bibumwe na Kadashira naho ubutaha turi kumwe turabakunda cyane Bati wasahuye umutungo wa Congo wubatse Kigali mu maraso y'abakongomani
none umuntu bita Felix Pati araje akuvanya amata mu kanwa utangiye gusakuza uteje intambara zizangiza byinshi atari kurabishwa n'ubusa nawe uzapfa igihe kizagera uzapfa kandi uzasiga inkuru mbi musozi iyi ndirimbo banyarwanda nubwo iri muri ngara nkeka ko bazayishyira mu gifaransa nemo no mu giswahili n'ikinyarwanda harimo mesaje nyinshi banyarwanda mugomba kumva ko gukora neza ukigendera ukasigara igasiga inyuma nicyo cyiza ntusige bakuririmba indirimbo nk'iyi izasigara mu mateka aho bazavuga ko habayeho umuperezida w'ikigwari akabaho n'abaturage b'ibigwari batashoboye guhagarara ngo babwire perezida wabo bati ibyo ukorera abaturanyi ntabwo ari byo ahubwo ukabona ko abe barusahurira mu nduru bose bifuza kujya gusahura umutungo wa Kongo kugira ngo bawugeze mu maboko ya ba masibugu na za mafia bakorana banyarwanda rero barimo murabyumva naha tugeze ati bakongomani tube hamwe dushyigikire FARDC kandi ntambara tuzayitsinda Pati Poro, uramenye uramenye ubwo bwicanyi bwawe batabo ba mafia bampatse ibihugu za metropolitan ukorera igihe kizagera kandi bazakurekura abakongomani bati turahagurutse bati wowe Paul rwose ni wowe responsable wa miliyoni 6.8 z'abakongomani bapfuye kubera intambara zawe uri mu bushakashatsi cyangwa mu busanzwe bw'amabuye y'agaciro bampatse ibihugu baba bagutumye ati ariko ntabwo bishoboka ko igihugu cya miliyoni 105 kizaba barikanize n'igihugu cya miliyoni 13 ntibizakunda bizakwinda ariko ntabwo bizakunda Pati Poro nubwo wibwira izo miliyoni zose ukica abakongomani ugakira ukagura ama private jet ukubaka Kigali ukayigira paradis atari kureba unanutse nk'umwana urwaye bwaki kubera imivumo amarira y'ababyeyi y'abana b'abakongomani mu myaka 25 wabanyujijemo aho ngaho rwose urumva ahantu tugeze kugeza aho perezida wacu watangiye kumuririmba indirimbo z'uko ari ibyo yabateje kandi uko byumvikana afatanyije na community international ubona ko icyo bashaka ari amabuye ubu rero nk'uko mubizi muri za bibiri twari mu ntambara ya bashakaga za Corta ni ukuvuga za Microsoft zira bariya bakoraga za iPhone za computer ubu rero twinjiye mu ntambara noneho ya Tesla intambara Tesla ni cobalt ya Congo hariya muri za masisi bashaka murabizi ko isi yose irimo kwirukira muri energi renovable aho bakeneye rwose cobalt yo muri Congo 70% muri Congo isi yose nihari nihibiri izo za Tesla rero niyo ntambara Kagame ashaka ku Rwanda ariko tubona tutazi uko bizagenda kubera ko abakongomani nabo bavuze bati tugomba kwiryamaho niba ari ukwipfira tukayipfira kubera ko twarangije gucana ku maso Kagame yaraduhumuye yatwishe bihagije imyaka 25 enough is enough murakoze cyane karagaciyemo Thank you.